Abavandimwe muri aka kanya nagira ngo tugane ku gitabo cy'umuntu witwa Enoch. Enoch agaragaye muri Bibiliya ariko ntavugeho ibintu byinshi cyane kandi nyamara yakoze ibintu byinshi akanandika igitabo, ariko iki gitabo ntabwo kigeze gisohoka. Na n'ubu ngubu abantu bakibaza iki gitabo cyari kiri mu iki gitabo byemeze bite? Nibyo tugiye kurebera hamwe. Iki gitabo byari byifashishijwe bite? Ese haniye mpamvu cyakuwemo, cyavanywe muri Bibiliya, noneho Bibiliya zose kikagenda kikavanwamo. Ubundi se Enoch yari muntu ki? Muri iki gitabo cyo cyanditswe ryari? Enoch yari umuyahudi wabayeho mbere ya Nowa, kandi bivuga ko mu itangiriro ibice 5:21 kugera kwa 24 ko yagenze n'Imana, maze Imana imuzamura adapfuye. Ndetse ni nawe muntu muri Bibiliya bavuga wagiye mu ijuru adapfuye, wa mbere. Abari abayeriya bose ba Bikira Mariya bagiye bajya, ariko Enoch ni umuntu wa mbere wagiye mu ijuru adapfuye. Icyakora igitabo cyatoranijwemo cya mbere cya Enoch cyanditswe ko hambere ya Yesu, kikavugwaho byinshi. Ni igitabo kidashimwa na Bibiliya zemewe, ariko cyakunze kwitabwaho cyane mu itorero rya kera, nubwo nyuma kitaboneka mu yitwa kanoni y'amadini menshi. None ndagira ngo turebere hamwe imiterere y'iki gitabo mu bice 5 nyine. Iyi nyandiko igizwe n'ibice 5, ntibishobora gufatwa nyine nka kimwe cyangwa se chapter imwe, kuko ni ibice binini utafatira hamwe ngo bikunde. Reka turebe igice cya mbere. Igice cya mbere harimo igice cy'abamarayika baguye. Nzajya mbikubwira mpere kuri chapitre ngeze kuri indi chapitre, ko nkubwire mu magambo make. Kuva kuri chapitre ya mbere kujya kuri chapitre ya 36. Urumva igice cya mbere 1-3, kuva ku gice cya mbere kugera ku gice cya 36 kivuga uko abamarayika baguye, ari bo twita ba watchers, bamanutse bakajyana abana n'abagore bo mu isi nyine. Noneho hano muri Bibiliya zisanzweho dukoresha tubivuga mu nkuru nabwo by'akanya gatoya, wumve ko ibintu byari byarafashe chapitre. Kuva kuri chapitre ya mbere ni igitabo gihera kujya kuri chapitre ya 36 bavugaga iby'aba watchers nyine baje bakabya abo bana babyeyi, none bakitwa abanefilims, abana b'ibihangage nyine. Inkuru dusaba mu Bibiliya ivuga ngo abamarayika bava mu ijuru baraza bakunda abagore bo mu isi, baryamana babyana abana b'ibihangage, aribo bana babayeho barebare ku isi. Nanone ari nabo batumye isi hinduka mbi, hakaza ibintu by'umwuzure. Biva ku gice cyane kujya ku bice 33. Turumva iyo nkuru ni ndende, ifite byinshi itwigisha, ariko icyo gitabo cyakuye muri Bibiliya nta nubwo kigeze gisohoka mbese. Noneho igitabo cya kabiri cyangwa se ikindi gice cya kabiri ni igice cy'imigani. Ni igitabo cyari kirekire. Noneho iby'aba watchers ni ukuva kuri rimwe kugera kuri chapitre ya 36. Tujya no guhera kuri chapitre ya 37. None ni mu migani. Igitabo nyine cy'imigani gusa. Noneho iyo migani iva kuri chapitre ya 37 yo ikajya no kuri 71. Igitabo nacyo ni kirekire cyane, ndetse ndakeka ko cyane kuba kijya gukurikira nka Zaburi, kuko Zaburi ni iki gitabo kinini dufite muri Bibiliya. Ntabwo rero nshidikanya ko kitari gukurikiranaho. Urumva no imigani ubwayo yivira kuri 37 kuri chapitre ya 37 ikajya kuri chapitre ya 71. Kiranga iki? Kiranga kugaruka k'umwana w'umuntu wazaga guca urubanza abatari nyine bimwe ngo azaza ngo gucira imanza abazima n'abatakiriho. Noneho ngo abatagira ukuri akanateza ubwami bw'Imana nituze ku bazima. Iki gitabo nyine urumva iyo migani nga ukuntu umuntu yo kuzaza guca imanza kuva kuri chapitre ya 37 kujya kuri chapitre ya 71 ari igitabo cy'imigani gusa. Iki gitabo cyari kirekire kandi gifite ibintu byinshi cyane. Ikindi gitabo cya gatatu cyangwa ikindi gice cya gatatu cyo mu gitabo cya Enoch kiravuga no ku gitabo cy'amatara y'ijuru. Aha noneho cyavuga kuri chapitre ya 72 kikajya kuri chapitre ya 82. Gisobanura uko izuba, ukwezi n'inyenyeri n'ibihe bigenda bihagarariwe n'igitabo cya kalendari y'izuba itandukanye n'iy'Abayahudi. Urumva ko dufite ukumva mu mpeshyi no muri bana bakagira ngo kugiye simbyibuka neza ko hakuno bagendaga ngo baragurisha inyenyeri ibiki n'ibiki bitewe n'igihe umuntu yavukiye, ibintu nk'ibyo ngibyo. None iki gitabo gitemo chapitre 10 zose zivuga kuri ibyo bintu, ariko icyo gitabo ntabwo kize gisohoka. Ikindi gice cya 4 cy'igitabo cya Enoch cyo kiri none igitabo cy'indota cyangwa Dream of Visions, cyo kiva noneho kuri chapitre ya 83 kikajya kuri chapitre ya 90. Ari kujya nkuga kuri uko ibice bigiye byigabanyijemo. Noneho iki gitabo nyine cyo kigaragaza indoto ebyiri, kuko ngo Enoch abona indoto ebyiri, izimwe zivuga umwuzure, izindi zigaragaza amateka y'Isirayeli.
noneho tugiye kugera ku gice cya gatanu kuko igitabo cya Enoke kigizwe n'ibice bitanu ariko noneho n'ibitabo bitatu bigizwe n'ibice bitanu. Yego, noneho ahangaha ni ibaruwa ahubwo Enoke yatanze. Iyo baruwa yo noneho nayo ntabwo tuyizi, ni ibaruwa ihereye kuri shapitire ya 91 ikagera ku 108. Iyi ni ibaruwa yavuze yerekanaga ubutumwa bwo kwigisha abera bukabatera kumvira Imana no kwitegura urubanza rw'iteka. Izi shapitire zose ntazo tuzi, zaragiye ko turaza kuzirebera hamwe mu kanya tukajya ducamo gake gake, ariko ntabwo byoroshye muri kuzigiraho no gukora ubushakashatsi ugakora iyo bwabaga. Reka ngo ntibagirwe gukanda subscribe kuri channel yacu ubundi dukomeze n'ibindi byose. Noneho iki gitabo cyatanze ubuhe butumwa? Mbe cyatanze ubutabera n'iherezo. Enoki atanga inyigisho ku Imana izakiza abakiranutsi igahana ababi ikazashyiraho ubwami bw'ukuri, mbese nyine kuri icyo gihe. Ikindi ubundi butumwa cyatanze hari ibyago by'ubwirasi bwo mu ijuru, abanyabyaha bazarimbuka kubera ko abamarayika nyine bigishije abaturage ubumenyi butari bwo. Abo bamarayika ni bamwe reka ko nabo tuzabarebaho uko byabagendekeye, nzababwira mu kindi kiganiro kizakurikiraho. Icyizere no ku bantu bagumye mu kuri, hari isezerano ry'amahoro n'urukundo rw'Imana mu gihe cy'ibigeragezo bikomeye cyane. Nyine nibwo tumwe cyo gitabo cyagiye gitanga. Noneho ndagira nkubwire ngo impamvu iki gitabo kitari muri Bibiliya bundi ni iyi: ntabwo cyemewe mu Bayahudi, ntabwo cya gitabo cye kirimo kirandikwa, ntabwo cyagiye mu bitabo byera by'Abayahudi cyangwa se Bibiliya y'Abaheburayo. Indi mpamvu kitagaragara muri Bibiliya yacu ni gifite inyigisho zirenze. Inyigisho ya mbere ivuga ku by'abamarayika baguye, abanefilimu n'amakosa make adasanzwe, ibyo bikaba bitavugwaho rumwe n'inyigisho z'abanditse Bibiliya cyangwa se z'abakoze Bibiliya y'Abayahudi cyangwa se Bibiliya y'Abaheburayo. Aya makosa bagiye ari muri iki gitabo uko byagiye bigaga banze kubishyiramo. Ikindi byari bidasanzwe mu gikristo, ubutumwa bwavunjaga ku myizerere n'umuryango wa kera n'iy'Abayahudi, nta gihamya yuko byakomotse ku Mana. N'ibyo bintu biri muri icyo gitabo ntabwo bifite igihamya by'uko byakomotse ku Mana, niyo mpamvu kitagaragara muri Bibiliya. Indi mpamvu ni kuri Etiyopiya, ni kiliziya imwe yonyine yabyakiriye mu gitabo cyayo cyera. Noneho ndagira ngo turebere hamwe noneho igice cya mbere cyo twakirangije mbabwiye ko byari bimeze. Noneho akanya ngo turebere noneho ikindi gice cya kabiri cy'igitabo cya Enoki cyitwa Ikibanga. Ubundi igitabo cya Enoki kigirwa n'ibice n'ibitabo bitatu, ariko icya mbere cyo gifite ibice bitanu. Yego, noneho turi ku gitabo cya kabiri. Ni mu kandi ndimo ndabwira buri gitabo cya mbere byari muri bimo bimwe by'abamarayika ibiki byose. Noneho hari n'ikindi gitabo cya kabiri n'ibitabo bitatu bya Enoki. We yiyandikiye ibitabo bitatu mbere yuko ajya mu ijuru. Nanjye mbere yuko apfa kandi ntiyapfuye, yagiye mu ijuru adapfuye. Mbere yuko ajya mu ijuru hari yanditse ibitabo bitatu. Ibyo amaze kubabwira rero ni igitabo cya mbere, nongeye kubabwira ikindi gitabo cya kabiri ibyari birimo. Iki gitabo cyo cyanditswe hagati y'ikinyejana cya mbere n'icya kabiri nyuma ya Yesu Kristo, mu gihe cy'abadiaspora b'Abayahudi. Akaba ari cyo cyatangiye imitekerereze y'uko Enoki yazamutse ku ijuru, abona ibanga ry'ijuru n'abantu babayeho mu gihe cya kera. Noneho ibikubiye muri iki gitabo ni ibihe? Igitabo nyine cya kabiri mukanabwiye cya mbere abamarayika ibiki n'ibiki, giye ko n'ikindi gitabo cy'ukuntu Enoki yagiye ajya mu ijuru ataranapfa. Mbere yaho yajyaga ajya mu ijuru agatemberayo, muraza kusanga no muri iki gitabo. Enoki amaze imyaka 365 abwirwa n'abamarayika ko ari buzamurwe mu ijuru aje gutambagira mu bicu bitanu. Nyine aho avuga ko haba ibihugu bitandukanye, hakaba n'abantu yaho nyine atemberaga haba ibihugu bitandukanye n'abantu batandukanye. Nana mu bice bya kabiri aho yazamukaga mu ijuru mu gitabo cya kabiri cya Enoki. Navuga ngo hari cya mbere hakaba cya kabiri, turaza no kureba icya gatatu mu gitabo cya kabiri cya Enoki. Noneho kuva kuri shapitire ya mbere kujya kuri 21 naho yajyaga atembera mu ijuru, ajya kwirebera mu ijuru atarapfa. Mbere ko ajya mu ijuru agahereye oya, yajyaga atembera mu ijuru. Niyo mpamvu byanakuwemo, yajyaga atembera mu ijuru we akamara yigiye akongera akigarukira. Ntabwo ibyo tubize muri Bibiliya, ariko nanjye ngo yasanzeyo ibihugu bitandukanye, asangayo abantu batandukanye, yumva asanzeyo n'ibindi bintu byinshi bitandukanye. Noneho mu bice bindi mu bindi bice bya kabiri by'igitabo cya kabiri cya Enoki, guhera kuri shapitire ya 22 kugera kuri shapitire ya 38, noneho avuga ukuntu yayobowe n'Imana, akagaragaza ibanga rye byaremwe n'akamaro k'ubutunzi bw'Imana. Urumva ko izi shapitire zibitse ibintu byinshi cyane, ukuntu yayobowe n'Imana. Utabizi ko ngo Enoki yagendanaga n'Imana, ibintu nk'ibyo ngibyo. Noneho yayobowe n'Imana akavuga n'akamaro k'ubutunzi bw'Imana.
hakaza no ikindi gice cya gatatu cyo mu gitabo cya kabiri cya Enoki. Kuva no kuva kuri chapitire ya 39 kujya kuri chapitire ya 68 habamo inyigisho kuri bene wabo, abana be, ibisobanuro ku kazi ka Kayisari. Ubundi Enoki yabayeho mbere ya Nowa, niba mutanabizi. Enoki yabayeho mbere ya Nowa, niwe wagiye mu ijuru. Tuzabirebera hamwe, tuzareba ukuntu bagiye bakurikirana, nyine nzabibareba ukuntu bagiye bakurikirana bene abantu Enoki, Nowa, Mose, ibintu byinshi tuzabirebera hamwe. Ariko ahangaha ni inyigisho kuri bene wabo, ukuntu abana be bari. Ibi ni inyigisho batangaga, ukuri kuri Kayisari, ukuri kuri Melikisedeki. Noneho nabwo ngo yanditse ibitabo bitatu. Icya kabiri turakirangije, ntabwo tukivuze byinshi kuko turebe hamwe byari mu cyambere cyari twavuze ibintu byinshi kuko urumva ni intangiriro z'igitabo, haba harimo ibintu byinshi cyane, yego, ubuzima bw'uwo muntu, imyaka yamaze, igihe yavukiye. Noneho tugiye kureba ku gitabo cya gatatu cya Enoki. Igitabo cya gatatu noneho cya Enoki cyubundi gikubiyemo icyo, no ari nacyo cya nyuma tugiye gusozaho, ari nacyo cya nyuma kandi yanditse mbere ko ajya mu ijuru agataburirwa irengero. Katuvuga ko aburi irengero ko ntabwo yapfuye. We ntabwo agiye mu ijuru yapfuye, oya, yagiye mu ijuru ari muzima kandi yasanzwe n'unatembera mu ijuru. Yagiye wasanga ntabwo tuzi ukuntu byagenze, gusa yagiye bwa nyuma na nyuma mbere ko ajya mu ijuru yasize yanditse ibitabo bitatu. Gusa ibi bitabo birahari. Ibikuye mu gitabo cya gatatu, hari uwitwa Rabbi Ishmael azamurwa mu ijuru maze abona icyumba cya throne room, byose aho atunganywa n'Imana. Ibikuye muri iki gitabo ni amabanga menshi tutazi twebwe. Iki gitabo cya gatatu nyine we kuko ajyaga mu ijuru yarazi n'amakuru menshi yo mu ijuru. Noneho hari mu bikuye mu gitabo cya gatatu harimo uwitwa Rabbi Ishmael wazamuye mu ijuru akabona icyumba cyitwa throne room. Icyuma ntacyo tuzi, nta kizwi muri Bibiliya. Iki gitabo gifite amabanga menshi, niyo mpamvu kitazwi no muri Bibiliya, ariko tuba duhari ngo tubabwire cyangwa se natwe tubebere hamwe ibyari muri iki gitabo. Mu byari bikubiye muri icyo gitabo hari Enoki aba Metatron, anagirwa umumarayika mukuru wa hafi y'Imana. Ibi ntabwo mwari mubizi. Enoki yabayeho umumarayika mukuru uri hafi y'Imana. Metatron azishyira ahagaragara ibanga ry'imiterere y'isi, imiyoborere y'abamarayika n'amazina yose y'Imana. None reka mbere ku butumwa nyamukuru. Ubutumwa bw'umuntu wagiye kura mu isi, akava mu isi akajya mu ijuru, agahinduka arinda inyigisho n'ibanga by'Imana. Ageraho none ahinduka Metatron. Numva Enoki yari umuntu Imana yakundaga, yizeraga, yajyaga imuvuga ati mwana agenda guhamagaye ngo dutembere mu ijuru, akajya mu ijuru. Ntabwo tubibize muri Bibiliya, ni utuntu tuba twivumbure nyine nk'abantu bareba kure cyane. Akajya mu ijuru bikagenda gutyo. Ni ibitabo byagiye bikurwa muri Bibiliya. Imana ikavuga ati Enoki mwana wanjye ngwino nkubwire, bakagana kugeza ubwo narahindutse Metatron nyine, agahinduka none ubika amabanga y'Imana, ubika ibinyigisho ibintu nk'ibyo ngibyo. Ikindi kintu kiri muri iki gitabo nyamukuru, ubundi butumwa burimo bwerekana ko umuntu akwiye kwitonda mu myumvire no kumvira umurongo w'Imana. Enoki yumviye umurongo w'Imana kugeza nyine yego tuvuga ngo nyemera Imana ngendane n'umwe, ngo ugenda nkuko agendanye na Enoki, no yagendanye n'Imana kandi akumvira Imana. Ubundi butumwa iki gitabo gitanga butanga urugero rw'umuntu witanga ishinga ku Mana kandi akayiha agaciro n'icyubahiro. Yego, ndajya nkubwire ibitabo twasomye kugira ngo ubyumve neza ubyibuke. Banze ukande subscribe nutarayikanda. Nakubwiye ngo hari igitabo cya mbere Enoki yanditse, kirimo abamarayika, kirimo imigani, gifite ibice bitanu. Twabonye abamarayika, tubona imigani, tubona ni byinshi, tubona ibaruwa, twabibonye. Musubize ikiganiro inyuma maze kubibona. Noneho hakaba iki gitabo cya kabiri kirimo urugendo rwa Enoki, yajyaga ajya mu bicu, kuzamurwa ku Mana no gutanga inyigisho ku bana biwe. Icyo ni igitabo cya kabiri, nibyo twabonye mu gitabo cya kabiri. Iki ni igitabo cya gatatu, noneho igitabo ahinduka Metatron nyine, aho nyine yabonye ubumenyi bw'ibanga n'iherezo ry'ubuhanuzi, nyine ahinduka Metatron nyine. Urumva twabibonye naye nkunyuriyemo kugira ngo utaza kwibaza ese ko byabaye byinshi. Igitabo cya mbere cyavugaga ku bamarayika, cyagizwe n'ibice bitanu twabirebye. Cyavuga ku bamarayika, kuntu baje mu isi bakabyana n'abagore bo mu isi. Kikavuga ku ibaruwa Enoki yasize yaranditse. Kikavuga ku migani. Ni ibice bitanu n'ubwo ndi kwibukamo bitatu, cyeka ndetse ikiganiro inyuma nibwo naza kubyibuka. Iryo gitabo cya kabiri twasanzemo urugendo rwa Enoki, ajya mu ijuru akajya kongera akagaruka, n'ubutumwa agiye atanga ku bana. Icya gatatu n'ucy'ukuntu yahindutse Metatron.
reka mwe mwongeye mwakumwe ni ku Zuba Diana, turi mu gihe cy'urugendo rwo gushakisha ibitabo byagiye bikurwa kuri Bibiliya tutigeze tumenya ibyabyo, ariko hakaba hari ahantu byagiye bisigara.